Ndabasuje mwese mukomeje gukurikira BTN TV muri aya masaha nkuko bisanzwe uyu ni umwanya w'amakuru mu rurimi rw'Ikinyarwanda n'amakuru aza kwibanda ku ngingo z'ingenzi zikurikira bamwe mu banyeshuri biga muri groupe scolaire Gihembe iherereye mu karere ka Kamonyi baravuga ko babangamiwe nuko mu masaha yo kwiga bavomeshwa amazi yo kubatekera naho umugabo witwa Ntigwirirwa Daniel utuye mu karere ka Kamonyi ari gushakishwa n'ubugenzacyaha kubera icyaha cyekwaho cyo kwica umugore we amukubise isuka yo mu mutwe hanze y'u Rwanda umwe mu bashyigikiye perezida Felix Tshisekedi niwe watorewe kuba umukuru w'umutwe w'abadepite mu nteko ishinga amategeko ya Repubulika iharanira demokarasi ya Kongo ni mu matora yabaye ejo kuwa gatatu na ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku buzima ku isi OMS ryatangaje urutonde rw'agateganyo rw'uko ibihugu bizahabwa inkingo za COVID-19 muri uyu mwaka aho mu karere k'ibiyaga bigari Tanzania n'u Burundi bitari kuri uru rutonde ikaze makuru ku buryo burambuye na makuru mugiye kugezwaho nanjye umufasha Fabiola ndi kumwe na Jeff Nyonzima ku buhanga bw'ibyuma tubahaye ikaze mu gitondo cyo kuri uyu wa kane tariki ya kane Gashyantare 2021 mu murenge wa Kimisagara ni mu karere ka Nyarugenge habaye impanuka y'ikamyo aho yakomerekeyemo umuntu umwe ababonye impanuka bavuga ko yaba yatewe n'ubusinzi dore ko ngo ikimara kuba muri iyi kamyo hasanzwemo inzoga n'itabi ry'urumogi aho shoferi we yahise yiruka mu yandi makuru twabateguriye umuturage witwa Habamahirwe Jean Claude utuye mu murenge wa Byimana mu karere ka Ruhango mu ntara y'Amajyepfo arasaba inzego z'ubuyobozi kumurenganura ndetse agashinganisha n'ubuzima bwe ni nyuma yaho umukoresha we amuhamagaye azi ko agiye kumwishyura amafaranga yakoreye ngaho kuyamuha ahubwo agakubitwa inkuru ku buryo burambuye na Mahoro Samson Mahirwe Jean Claude n'umuturage wahawe akazi na bimenye Imana Theoneste uzwi ku izina rya Bizuru mu rugana rw'ibizuru ruhereye mu karere ka Ruhango murenge wa Byimana mu kagari ka Ntenyo avuga ko ngo nyuma gutangira akazi muri uruganda mu kwezi kwa munani muri 2020 ngo yasabwe n'uyu mukoresha we Bizuru kwimura umuryango ngo yegere akazi ariko ngo aza kumara amezi asaga gatatu adahembwa n'uyu mukoresha avuga ko ngo yaje gusaba uyu mugabo kumuha amafaranga ariko ngo amubwira ko ntayamuha ndetse ngo ntanayateze kuzamuha nyuma yo kurakara ngo yisubira mu rugo ariko ngo aza gutumwaho n'uyu mugabo amwita yizeye ko agiye kumwishyura nyamara we ngo agiye agasanga uyu wizuru ndetse n'abakozi be bamwiteguye maze baramukubita bikomeye karengane nahuye nako koreye umugabo bita Bimenyimana Theoneste alias Bizuru ubwo yampaga akazi Uganda mu Mwanyi Factory Limited mbere yuko ntangira akazi nari ntuye i Kigali n'umuryango wanjye antegeka ko naza ku Ntenyo narakoze ntabwo nigeze mpemba ukwezi gushize Bimenyimana Theoneste ari we Bizuru yambwiye ko nta mafaranga ampa ngo nta nayo azampa ndasohoka mu biro bye ningira mu biro byanjye mfata imashini nshyira mu gikapu nditahira ngo hari hamaze kuba nka saa kumi n'igice ngiye narakomanze porutaye uwo Bizuru niwe wankinguriye maze kunkingurira ninjiye yahise ashyiraho ingufuri amfata mu mikandara ahita ankubita rushye akubita no mu wundi musaya abakozi be baraza baramufasha bankira hasi barankubitagura nyuma yaho yagerageje kuregera ubuyobozi bwaho bw'umudugudu ngo ariko ngasabwa kujya mu rugo iwe ngo agashaka uko yivuza ngo yatungwe no kubona polisi ndetse na ribu bikora mu murenge wa Byimana bamusanzwe maze ngo yambikwa amapingo ajya gufungirwa mu Byimana ngaho yamaze igihe gito maze ngo ajya gufungirwa kuri ribu ya Ruhango aza gukorerwa dosiye araburana maze aza gufungurwa by'agateganyo nabonye bikomeye rero ntabwo nzi uko Imana yakinze akaboko mbasha kubacika menye ikirahure mbasha gutaruka igipangu mbacikane ngo nahise njya kwa mudugudu ndamuregera Bimenyimana Theoneste yahise afata imodoka ajya ku cyicaro cya ribu kiri mu Byimana nagiye kubona mbona iyo ribu ihita izansanga mu rugo n'abapolisi banyambika amapingu Imana ntamaze iminsi ine banshyira muri pandagari njyanwa kuri sitasiyo ya polisi mu Ruhango kugira ngo nzabashe kubona na procureur nagize akarengane ntabwo nigeze mvurwa nagerageje gutanga ikirego muri ribu haba mu Byimana banga kucyakira kugeza ubwo narinze ngera ubwo mburana mu rukiko uretse ko hajemo ikibazo cya COVID tujyanwa mu kato dusubizwa mu Byimana bavuze ko turwaye COVID aho bemereje ko dukiriye nagiye kuburana ubu nasohotse
kwifunga n'ifungurwa. Avuga ko ngo nyuma yo gufungurwa ngo yagerageje kugaragaza iribi ikorera mu karere ka Ruhanga karenganeke, yewe ngarana yiregera ariko ntiyagira icyafashwa. Ibyo afata nko kurenganwa n'uru rwego rw'ubigenza cyangwa rukorera mu karere ka Ruhanga. Avuga ko ngo kugeza iki gihe atigeze ahagarikirwa amasezerano n'uyu mukoresha we bizuru, asaba ubuvugizi ngo kuko uyu mugabo akomeje kumurenganya, yewe ngakaba namaze kumugiramo akayabo k'amafaranga. Rwego rw'akarere ka Ruhanga rwakagombye kumfasha, first of all ni RIB y'akarere ka Ruhanga yakagombye gukurikirana ikirego cyanjye. Birababaje kuba umuntu we ubwe ajya kukurega bagahita baza kugufata ako kanya bagafunga, hanyuma we watanga ikirego kandi bigaragara mfite za inkovu, nari mfite n'ubundi mfite n'ubudeputeri narivuje Kabgayi, ariko nimwerekeza isiyo yo kugira ngo ikirego cyanjye kinakurikire. Akomeza avuga ko ngatariye wenyine ngo kuko uyu mugabo witwa Bizuru ngo yigize nakorwaho muri aka karere, ngasanzwe avugaho kurenganya abantu ndetse bamwe akanabica, ngo yitwaje icyemezo cy'uko ari umurwayi wo mu mutwe yahawe n'abaganga mu mwaka w'2008, ngo nyamara we sikabibona ngo kuko uyu mugabo akora imirimo yisanzwe, yewe ngo yaje no guhabwa uruhushya rwo gutwara imodoka mu mwaka w'2015, kandi ngo uru ruhushya rutajya ruhabwa abafite ikibazo cy'uburwayi bwo mu mutwe. Asaba ko ngo uyu mugabo yasubizwa kwa muganga maze uru ruhushya rukavuguruzwa. Ubwo ngabona inzego z'akarere ka Ruhango zitagifite ubushobozi kuri uyu mugabo kubera ko ngo zacecetse, aha hera atabaza nyakubahwa perezida wa Repubulika kuba yatabara aba baturage ngo kuko uyu mugabo witwa Bizuru ngahohotera benshi ndetse bamwe akanabica. Fete bitewe n'icyo cyemezo abaganga bafashe kuko ari umurwayi wo mu mutwe, je aho ikibazo cya Bizuru mbona kigeze, meya ntavuga, DPC ntavuga, nta mupolisi uvuga, sinzi icyo yigize nge mbona natabazanya kuba perezida wa Repubulika. Ntabwo byumvikana uburyo umuntu yigira karakajya he mu gihugu yitwaje ko ari umusazi kandi twe tubona ari muzi agafata abantu akica. Ubwo mbona rero igisigaye habaho nyakubahwa perezida wa Repubulika niwe wahadukiza umugabo Bizuru. Avuga ko ngo kubera ukuntu uyu mugabo mutuma hamutera ubwoba, yewe ngo akanabwirwa amagambo arimo no kuba ngo azicwa, abihera hashinganisha ubuzima bwe ngo kuko ngo afite ubwoba ku isaha n'isaha yagirirwa na. Rero nuko umutekano wanjye mbona n'ikibazo ndishinganisha kuko umugabo Bizuru ntumaho abantu bantera ubwoba bo namukangiza icyomba kuko umutekano wanjye mukeya, ngo ndumva leta yakagombye kugira ikikora. Agana na BTN TV umuyobozi w'akarere ka Ruhango wungirije ushinzwe ubukungu Rusibana Jean Marie Vianney yatubwiye ko ngo uyu mugabo bamumenye bwa mbere nk'umufatanyabikorwa wakoranaga n'akarere ka Ruhango ariko ngo wari utuye mu mujyi wa Kigali. Avuga ko ngo yigeze kuba umuyobozi w'umwe muri koperative zikora ibijyanye na kariyeri ariko baza gusaba kakurwa kuri uwo mwanya kubera ko yari afite ikibazo cy'uburwayi bwo mu mutwe. Ku birebana no kuba hari umwe mu we yakoreshaga yahohoteye, uyu muyobozi yagira inama uyu mukozi yo kwegera abashinzwe umurimo mu karere bakamufasha, byakanga akagana inkiko zibifitiye ubushobozi. Ku birebana no kuba atwara imodoka kandi bivuga ko yaba afite uburwayi bwo mu mutwe, uyu muyobozi yashimangiye ko bo bareba icyemezo ibindi byakemezwa n'abaganga. Yahakanye ko uyu mugabo nta masoko afite mu karere ka Ruhango. Kuko ni umuturage ufite ibikorwa mu karere ka Ruhango ariko birebagamo rero ifite ibyangombwa bya kariyeri tumaze kubisuzuma, dusanga ni koperative ifite ubuzima gatozi, dusaba ubuyobozi bwa koperative nabo bafatanyije ko atakomeza kuyobora iyo koperative kuko byagaragaraga yuko afite ibyangombwa bya muganga byagaragazaga ko afite ikibazo cy'uburwayi. Ubundi amasezerano uko bayasinye kopi yayo twabonye mwatweretse ni uko uwo muturage basinyanye amasezerano icya mbere ari gukora, tunamugiraho inama ni ukugana urwego rw'umurimo mu karere. Kampani rero ishobora kuyoborwa n'undi muntu utari we, twaza kusuzuma neza namwe nk'abanyamakuru mugakurikirana abahawe icyangombwa cy'ubuziranenge nimba ari kampani cyangwa ari we ku giti. Hano mu gihugu hakunze kumvikana abantu bitwaza ubukungu bafite maze bagahohotera rubanda rugufi. Bikunze kumvikana ko abantu nk'aba batinywa n'inzego z'ibanze, akenshi ikandamiza bakorera abamikoro make rigakemurwa n'inzego zisumbuyeho z'igihugu. Iyi ni BTN TV, njye ndi Mahoro Samson, kuntenye mu karere ka Ruhango. Arakoze mugenzi wacu Mahoro Samson. Tugarutse hano mu mujyi wa Kigali, abahawe izina ry'indangamirwa aba bahoze bazwi nk'indaya bo mu murenge wa Rwezamenyo barasaba leta ko yagira ikibafasha bakabona icyo gukora, aho bavuga ko muri iki gihe cyaguma mu rugo nubwo abagabo babuze ngo ari kuyu mwuga bakora bahuriramo n'ibyago byinshi birimo gukubitwa n'abagabo ndetse n'ibindi. Naho ku ruhande rw'ubuyobozi bw'umurenge wa Rwezamenyo bwavuze ko hari bamwe bashyizwe mu matsinda ngo abatarashyirwamo nabo bari kubatekerezaho. Ni inkuru irambuye na Ndahiro Valence Papi.
Ingaruka zimaze kongeraho n'inyinshi reba nko bumfite abana bari barishwe n'inzara nari nsanzwe mbahahira muri iki gihe cya COVID ni gahunda ni guma mu rugo uti abagabo barabuze ubu uyu mugabo we aje yitoratoza wa mwakiri wawe mu rugo mutaherukanaga utazi ni yavuye ntago mufite impungenge z'iki cyorezo ko baryamana nawe nabo bantu ko butakibareze oya ntago wa mwakiri uhita umwirukana ukamugana agende nagende kubera iki cyorezo abantu bari gupfa ni benshi nawe uva amaraso nawe wapfa ubwo se ubwo urumva hajya kwiyahura ubireba uhita ubirukana ntabwo nibagende none wagiye gufatwa ubona hakorwa iki ngo ibyo byo kutuza muwe mwabivamo burundu hakorwa iki nuko nyine badushakira icyo gukora bakavuga ati tubashakiye icyo gukora namwe nimukore muve mw'ibyo bintu twakora pe ndagira ngo utubwire nk'ibizazane muhurira nabyo muri uyu mwuga wo kwicuruza muri izi ngeso ibizazane muhura nabyo ni ibi ibizazane duhura nabyo ni ukuba nyine bamwe mvuga ku ruhare rwanjye se muri rusange nimba uzi muri rusange cyangwa se nawe hari ibyakubaye ufite ubuhamya bamwe nyine ni ukuba babyara abana batazi base cyangwa bakaba babazi babihakana ibyo nabyo ni ibizazane bikomeye cyangwa se ukaba wahuriramo n'indwara runaka ni ikizazane gikomeye cyane utabasha no kwihanganira naho ibizazane byo birahari byinshi njye nivugiye ku ruhare rwanjye amakoperative ntayo nabonye ku ruhare rwanjye ntago nabibonye ngo baze bambwire ngo jya hariya ukore ntago nabibonye njye ikintu nasaba ni uko badushakira icyo gukora twabivamo njye ku ruhare rwanjye nabivamo abandi sinzi icyo batekereza abo bagabo mwaryamanaga ntago babahaga amafaranga mukaba mwasevinga ubuse waba ufite abana koko ugasevinga koko ubu bahirihirira amashuri biga ari wenyine bareba ukaba umenya yuko bagomba kwambara ari we wenyine bareba rwose harimo ibintu nawe ugeraho ukumva birakunaniye pe aho bamwe mu banyeshuri biga kuri groupe scolaire Gihembe iherereye mu karere ka Kamonyi mu ntara y'Amajyepfo baravuga ko babangamiwe nuko mu masaha yo kwiga bavomeshwa amazi yo kubatekera na ubuyobozi bw'ikigo bukavuga ko nta kundi byagenda bagomba kuyavoma ngo kuko iki kigo nta bundi bushobozi gifite Remingabo nziza yavuganye nabo urumwarimu ni waruje ubaherekeza warusoye nk'abanyeshuri bangahe noneho mirongo itanu na bangahe aya mazi bari kuvoma nayo gukoresha kugira ngo nibyo nari nabugaragara amazi bari kuvoma nayo kuvuga ngo abagira ngo baze kuyatekesha ikibazo cy'amazi noneho mukimaranye igihe kingana gute muri iyo si gihembwe ni itari yacitse yari yacitse bimaze nk'ibyumweru bingahe noneho ntabyo ubwirinzi ni ukuvuga ngo bakoresha amazi ava hariya ku ishuri ribanza kuri teri yangiritse aha ngaha bavoma baragenda bagashyira mu ntu zo muri kandagira ukarabe kugira ngo bakoreshe mu gitondo icyakorwa ni uko urumva nk'ubu ngubu niba iteye yangiritse bakayisana ntabwo aricyo kiba gihaje kugira ngo ndetse niba kugira kandi yarasanwe n'ubundi aba bana ubona nta kintu bahungabanya kuba bavuga ngo aba ngaba ni n'abakuru n'umwana wa gatandatu kandi bagenda mukanza mukabiganiraho kuba bazi ikigiye gukorwa bakabikora bityo ubona ko nawe nta kibazo bafite ikibazo cy'amazi dufite ngira ngo dufite ikigo kirimo ibice bibiri primaire iri ku gasozi kamwe na secondaire ku kandi gasozi ku gice cya secondaire dufite umuyoboro utugezaho amazi ariko ukaba ushaje cyane unagira amazi make ku buryo nko muri iki gihe cy'izuba amazi aba yabaye make nk'ubu ngubu Musanze nta mazi ahari kuri uwo muyoboro ariko kuri primaire ari naho tuvomera yo kuri secondaire yabuze ejo bundi imodoka yakandagiye itiyo iraturika ubu guhera ejo bari barimo kuyikora ubu icyo koze ubu tuvuga n'amazi yamaze kugera mu ivomero ayo mwakoreshaga noneho mu gikoni byagendaga gute ubwo kugira ngo tubone amazi dukoresha mu gikoni yaho hombi amazi yabuze twiyambaza aho tubasha kubona amazi
nko kwivomero riri hepfo gato ya ku gasante ka Kimicanga niho tuvomera amazi kuko ishuri nta bundi bushobozi budasanzwe rifite twiyambaza abanyeshuri batarimo kwiga bafite igihe bafite isaha batarimo kwigaho bakazana amazi kugira ngo abana babashe kuza gufata amafunguro yabo tunayifashishe mu bikorwa byo kwirinda coronavirus ubuze yuko segonderi uwo muyoboro umaze ibyumweru bibiri tutabona amazi kuko urashaje cyane kandi ufite n'amazi make ingaruka byo birumvikana abana iyo bagiye kuvoma niyo baba badafite mwarimu ariko burya haba hari imyitozo baba bakagombye kuba bari mu gukora ubwo rero urumva ako kanya kaba gatakaye ibyo bagerageza tugerageza kuyavomesha vuba ariko nabyo ntibibura kuzana amakano ko kudindira gato birumvikana birumvikana icyo dusaba ni uko amazi yo ku muyoboro wo kuri segonderi yakongerwa umuyoboro ugasanwa gusa n'ubundi ubuyobozi kuko twabibabwiye barabizi batubwiye ko uyu muyoboro bagiye kuwusana kubera ko nabo babizi ko ari umuyoboro ushaje cyane kandi ukabuza n'amazi makeya arakoze Remy Ngabo nziza tukiri mu makuru avugwa hano mu karere ka Kamonyi umugabo witwa Ntigurirwa Daniel uyutuye mu murenge wa Kayenzi mu karere ka Kamonyi ari gushakishwa n'ubugenzacyaha kubera icyaha cyekwaho cyo kwica umugore we amukubise isuka mu mutwe uwo mugabo w'imyaka 42 y'amavuko yari asanzwe abana n'umugore we witwa Uwimana Florence mudugudu wa Nyabubare mu kagari ka Kayonza ndetse bafitanye n'abana babiri amakuru atangwa n'ubuyobozi bw'inzego z'ibanze avuga ko uwo mugabo yatashye agana saa 8 z'ijoro kuri uyu wa kane Gashyantare 2021 ageze mu rugo akubita isuka mu mutwe umugore we wari umaze kumukingurira umunyamabanga nshingwabikorwa w'umusigire w'umurenge wa Kayenzi uwa Yezu Servie yatangaje ko amakuru y'ibanze bahawe n'umwana wo muri urwo rugo avuga ko se ariwe wakubise nyina isuka mu mutwe ngo maze yarangiza akamwica yagize ati amakuru twahawe n'umwana wabo w'umukobwa n'uko byageze nka saa 8 z'ijoro se akaza agakomanga umugore asohoka agiye kumukingurira ati uwo mugabo yari afite agasuka bita rasoro noneho ayimukubita mu mutwe uwo mwana ngo yumvise nyina atakahita abyuka ahageze abona aryamye hasi ngo ndetse yahise ajya gutabaza nyirakuru batabaza ubuyobozi bw'inzego z'ibanze inzego z'ubuyobozi n'iz'umutekano zahageze zisanga uwo mugabo yamaze gucika ahita atangira ibikorwa byo kumushakisha urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha rwamaze kuhagera ruhita rutangira iperereza ryimbitse kuri ubu bwicanyi bwabaye mu karere ka Kamonyi naho umurambo wa nyakwigendera wajyanywe ku bitaro bya Remera Rukoma kugira ngo ukorerwe isuzuma naho Minisiteri y'Ubuzima yarayitangaje ko abantu batatu bishwe n'icyorezo cya COVID-19 ibi byatumye umubare w'amaze guhitanwa n'iki cyorezo mu Rwanda ugera kuri 208 mu gihe abayikize biyongereyeho 218 naho abasanganywe iki cyorezo mu masaha 24 ni abantu 146 itangazo rya Minisante ry'ejo kuwa gatatu ryerekanye ko abarwayi bitabye Imana bari barimo umugore w'imyaka 105 n'abagabo babiri b'imyaka 85 ndetse na 52 aba bose mu mujyi wa Kigali itangazo ryakomeje ryerekana ko abarwayi bashya bakuwe mu bice bitandukanye aho mu mujyi wa Kigali hakuwe 19 Nyamagabe 16 Kamonyi 15 Nyagatare 12 Rulindo 11 Karongi 11 Gisagara 10 Ruhango abarwayi 7 Rubavu abarwayi 7 Musanze 6 Kayonza 6 Rusizi 5 Huye 3 Kirehe abarwayi 3 Ngoma abarwayi 3 Gakenye Ngororero Nyaruguru na Burera hagenda hakurwa abarwayi 2 ni mu gihe mu karere ka Nyabihu Rwamagana Muhanga na Gatsibo aho hose hagiye haboneka umurwayi umwe janisha ku bantu bandura riri kuri 3% ni mu gihe ku barwayi bakira ryo rigeze kuri 69% n'ibice 2% kuri ubu mu Rwanda hamaze gufatwa ibipimo bya coronavirus 899 n'ibipimo 247 amaze gusangwamo abantu 15834 banduye muri bo 19663 barakize
imugiye abagera ku 5663 bakirwaye bakiri kwitabwaho. Mubare w'abicwa na coronavirus wiyongereye. Ni mugiye kandi n'abarembye bari kwitabwaho byihariye bamaze kugera kuri 22. Dukomeze twirinde COVID-19. Mubyeyi, nuramukugize umugisha wo kubyara, uhangayika wibaza uzakura ibikoresho byiza bizaherekeza umwana we kuva uruhinja kugeza kuze. Iturize maze ubihayire muri Iturize Ubeho Shop. Niryo duka rukumbi rifite ibikoresho byiza kuva ku by'isuku nka pampa, renjete, amabase meze yo kumwogerezamo n'ibijyana nayo, imyenda wamwambika mu gihe cy'ubukonje cyangwa cy'ubushyuhe, yaba ari mu rugo cyangwa se wamusohokanye. Bagufitiye bibero nziza cyane, amasani meza n'ibijyana nayo bizagufasha kugaburira umwana wawe kugeza kuze. Muri Iturize Ubeho Shop kandi tuzanagwa ibikinisho birimo nk'imodoka nini umwana yicaramo akitwara. By'akarusho ni twebwe duhagarariye pampa na renjete bya Iturize Baby. Izi pampa zahawe icyemezo cy'ubuziranenge na RSB kandi ubuhanga zikoranye buhisuka umwana wawe, dore ko zishobora kujyamo hafi litiro 3 z'amazi. Dusanga mu mujyi wa Kigali muri downtown muri etage ya 2 mu muryango wa S80 ateganye na La Galette, ndetse niba wifuza kurangura uduhamagare kuri 0782 74 13 71. Genuine Reflexology Center. Uwamenye iki kigo nzahura buzima ntazahazwa n'indwara z'imitsi cyangwa iz'ingingo, kuko aba bahanga bazihanga murabifashishije reflexology bwa buryo bwihariye bukangura imyakura. Yaba ari n'umwana wavukanye ubumuga baramufasha mu gihe gituma umubiri ugasubira mu buryo. Ubu buhanga Genuine Reflexology Center yifuje ko tubusangira ngo twikorere reflexology ubwacu cyangwa tuyikorere abandi. Ubu dufite Reflexotherapy TV kuri YouTube, twigiraho amasomo ya reflexology ku buntu. Naho ubumenyingiro bushingiye ku bushakashatsi bwakozwe n'aba bahanga tukabuvoma kuri rubuga yishe@nextreflex.com ku mafaranga 10,000 gusa. Inzira unyuramo wishyura nayo urayisanga kuri uru rubuga. Sobanuza kuri 0788 40 964 64. Bitihise ugere kuri Genuine Reflexology Center ku Kimironko aharebana na Rego ishami rya Remera. Inkubi y'umuyaga ni ikiza cyangiza byinshi harimo no gutwara ibisenge by'inzu. Minemira kangurira abantu gukoresha fil galvanize cyangwa imigozi yabugenewe mu kuzirika ibisenge, bakazirika neza sharopante zigakomera, bagafatanya neza ibiti bya mwikorezi n'ibyo basakariraho amabati bita traverse na rampa. Turashize papa Sam. Mama Sam, nukuri nawe uru rubanza rwagutsinda. Si wewe watekesheje iki kirungo cya sante. Nukuri rwose mujye mwihanganira abantu. Ikirungo asante, wowe ugiye guteka inyama, ibishyimbo, imboga, ipilawu n'ibindi biryo byose ugiye guteka, ntihaburemo ikirungo asante, kuko uburyohe bwo ni Abifuza kukigura muragisanga mu mabutike atandukanye. Ikirungo asante ni Ikaze makuru avugwa hanze y'u Rwanda na makuru tujye guhera muri Repubulika iharanira Demokarasi ya Kongo. Umwe mu bashyigikiye Perezida Felix Tshisekedi niwe watorewe kuba umukuru w'umutwe w'abadepite mu nteko ishinga amategeko ya Repubulika iharanira Demokarasi ya Kongo. Ni mu matora yabaye ku munsi w'ejo kuwa gatatu. Christophe Mboso yatowe nyuma y'uko ahoze kuri uwo mwanya ariwe Jeannine Mabunda, ho ku ruhande rwa Joseph Kabila bagenzi be batoye bamuvana kuri uwo mwanya ni mu byumweru bitatu bishize. Iki ni igikorwa gishya cya Felix Tshisekedi cyo kwigizayo mu butegetsi uwo yasimbuye ari we Joseph Kabila. Mu mutwe wa Sena naho bamwe mu bawugize batangije igikorwa kigamije kweguza uyikuriye nawe wo ku ruhande rwa Joseph Kabila. Ubwo Joseph Kabila yavaga ku butegetsi mu myaka 2 ishize
yakomeje kugira ijambo mu butegetsi kuko ihuriro rye ryatsindiye imyanya myinshi mu mitwe yombi y'inteko amatora benshi babonye nka yararimo umugambi uhishe nyuma y'itorwa rya Mboso biteganyijwe ko ashyiraho ministri w'intebe mushya ndetse n'abagize guverinoma nta ruhare uwo yasimbuye abigizemo Christophe Mboso Ngodia watowe afite imyaka 78 y'amavuko yatoye kubwiganze bw'abagize umutwe w'abadepite ubu bari ku ruhande rwa Felix Tshisekedi naho ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku buzima ku isi OMS ryatangaje umugambi w'agateganyo w'uko ibihugu bizahabwa inkingo za COVID-19 muri uyu mwaka mu karere k'ibiyaga bigari Tanzania n'igihugu cy'u Burundi ntibiri kuri urwo rutonde OMS ivuga ko izo ari doze miliyoni 336 z'inkingo za AstraZeneca na Pfizer na BioNTech izo zikazatangwa mu gihembwe cya mbere n'icya kabiri by'uyu mwaka wa 2021 muri iki cyiciro ibihugu bizahabwa doze zizaba zingana na 3.3% by'abaturage ba buri gihugu kuri uru rutonde ndetse bigendanye n'intego y'ihuriro ry'inkingo ku isi gavi yo gukingira 3% by'abatuye isi mu mezi 6 ya mbere ya 2021 ku rutonde rw'agateganyo rw'uko ibihugu bizakira inkingo muri aka karere igihugu cya Tanzania ndetse n'u Burundi ngo twabibabwiye ntibiriho OMS ivuga ko ibihugu bitari ku rutonde rwatangajwe rw'ibizahabwa inkingo ngo byaba byariguriye inkingo ubwabyo cyangwa bitarazisabye mu cyangwa se ntibirashyirwa no mu bazazihabwa mu cyumweru gishize Perezida John Pombe Magufuli wa Tanzania yaburiye abategetsi kutakira inkingo kuko zishobora gutera ibibazo abaturage nubwo nta bihamya ibyo yavugaga yerekanaga nyuma yo kongera kubona abanduye COVID-19 mu minsi ishize leta y'u Burundi nayo yatangaje ibikorwa byo kurwanya COVID-19 birimo nko gufunga imbibi z'ubutaka n'amazi kwambara agapfukamunwa ahahurira abantu benshi ndetse n'izindi nyinshi ibihugu byo mu karere biri kuri uru rutonde mu biteganywa kuzabona urukingo harimo Repubulika ya Demokarasi ya Kongo agakurikiraho Kenya u Rwanda Sudani y'Amajyepfo ndetse n'Ubugande OMS ivuga ko gutangaza uru rutonde rw'agateganyo rw'uko ibihugu bizahabwa inkingo bigamije guha amakuru za leta ndetse no kuzifasha kwitegura gahunda yo kuzakingira abaturage iyi nkuru ni nayo tugejeje ku musozo w'amakuru twari twabateguriye muri aya masaha reka mbashimire mwese twabanye muri aya makuru nshimira Jeff Niyonzima ruri ku buhanga bw'ibyuma reka mbibutse ko indi gahunda y'amakuru ari ku isaha isa 12 z'umugoroba ndetse ku isaha isa 3 hari amakuru ku buryo burambuye nimuze gucikwa sinasuza kandi nabibukije ingamba zashyizweho mu rwego rwo kwirinda ikwirakwira ry'icyorezo cya COVID-19 yaba abaturarwanda abatuye muri Afurika no ku isi muri rusange turasabwa gukomeza kwitwararika dushyira mu bikorwa ingamba zashyizweho cyane cyane gukaraba intoki n'amazi meza n'isabune kwambara agapfukamunwa tugapfuka n'amazuru kindi tugashyira intera ya metero hagati y'umuntu n'undi kugira ngo ntaba ari njye wandura cyangwa nkanduza abandi icyorezo cya COVID-19 nari kumwe nanjye umufasha Fabiola Imana ikomeze ibarinde.